icyaha cyo guteza imburu cyangwa se imidugararo muri rubanda bishingirwa ngo kuri ibaruwa bivugwa ko yaba yarandikiye ikinyamakuru Jeune Afrique avuga ko urupfu rwa se rwabazwa ubutegetsi ndetse n'amagambo yoherereje mukuru we Diane Rwigara. Ibyo ngibyo umucamanza yarabisesenguye avuga ko asanga nta mpamvu zikomeye yaba akurikiranwa afunze, ategeka ko urubanza rukimara gusomwa aba afunguwe by'agateganyo. Nibihe bitegekanijwe bikurikira ku byerekeye iyo dosiye? Igikurikira kuri iyi dosiye, abaregwa uko ari babiri Diane Rwigara na nyina Adeline Rwigara baziriye, gusa ntabwo turamenya ngo bazaburana ubujurire ryari, ubwo ni ukuvuga ngo bashobora kuzabitangaza mu rukiko.